ni sawa sheri umva twatuburanyeho sha nange nari narakubuze pe amakuru yawe sha makuru ni meza re narakubuze ngo nguhe map ngaho zimpe neza re kagira inkuru rero ariko se wowe wemba nakubuze ngo nguhe map ukuntu zimeze umva naragiye nikujyaho bikaze sha nakundi nyine nyine naragushatse ngo nguhe amakuru ya musheri banjye wa mundi w'umubogare ntumuzi ndamuzi kagira inkuru rero nagiye kumusura nk'ibisanzwe nyine nari nzi ko ari ibisanzwe ariko shaho nimba yari yanyweye perezida nimba ari iki ntago mbizi umva yanyinjije mu cyumba niba yaragize ute yahuyemo ikariso ayishyira ku mutwe yaranswaye amarira araza barasa ntuye pasi ngewe n'inkoni mba nishakira oya sha ushaka kumuntwara kandi wowe guswerukarira umva umva nkubwire nzagutera pasi ariko zagura kandi ntaribe ndakagura sawa kagira inkuru rero none se mwana nanjye rero nagiye nikugeraho cyane njyewe uzi wa mutipe naragiye se mwana wagitengana nabizi ni ukuba cyatsa kwa kundi abavuga gusa ngo ndagufite ngumva ngo nzagusukara ngo njyewe n'amashanyarazi agufashe byaheze cyangwa intama yaramukandagiye sha ntiwabimenye umva ntabwo yamukandagiye neza ko yaramukandagiye ntabwo abakozi babona imitwe y'intoki yego mana yanjye uzamushakira umuti wa musheri wawe ndumva akaze oya ngiye kumukatira nshaka kumukatira nzaguha pasi rero yimpe rero uwo wanjye rero kuri yanjye mutinya nzamukwihera wambuka nimero ke mfa hano nane yakitwaje mfa mpaka nimero ke 078 ariko mwana urabanza ugure utagira ngo iyo nomero kuyiguha ni ukuyigura cyangwa se reka nkubwire ikintu kigiye gukora reka nimero tuyireke uzamuhamagare njyewe duhurire ahantu mu kabari mbasohokane noneho wowe nitumara kunywa nzabagura icyo kurya icyo kunywa cyose icyo ngo ukundi ni umusitari ntarangiza wowe uzahita uhaguruka wishishishe mugihe kuri twari turi tugenda njye dusigarane wowe uzahita ukora mapu zawe njye mpita nkora mapu zanjye ntaribi bro urumva ko ako kantu kazaba kagisekaje kazaba ari ak'ubwenge nawe uhita ushakisha na nyine nawe uzahita ushakisha ukuntu wahita ubona undi tu ako mwana uzaba umpapuje ariko ntaribi kubera uri inshuti yanjye nzabyemera erega njyewe ni nk'uwo niwe mbacaga ariko nazajya gupimira nanjye uzajya umpimira bitwaye nzajya nguha wenda nampa nk'icumi nzajya nkuhaho nka bibiri ariko shaho nzaguswera mirongo cyenda zizaguhenukira ntabwo narira ni ibintu nsanzwe menyereye ntamakuru ufite shaho yampa aha akamwihorera ikariso uzayitwara ku mutwe umva n'igishaka kizamba simbane nta kibazo wowe nkorera umutima